I'm going to go to the house. Mbere najyaga mbona nicaye hawamo ndi kureba ba seburikoko ukuntu ku meza yawe habaga hariho imyaka ati buriya biba birimo shumi haba harimo imyaka ndetse kuko ugezemo wagezeyo urasepera gusepera gusa nyine bwa mbere naragiye mfite isoni njye nanga kurya shumi umunsi wa kabiri kwa kundi warura nyine bife ukajya ubona umuntu n'umubona Nikubona umutwe cyangwa ingofero. Nuko naruraga. Kugira mbasuze ndakiye kameze neza aho muhere hirya no hino mu mpande enye zose z'igihugu tutibagiwe umujyi wa Kigali ndavuga ni n'amajyepfo ni burengerazuba ni burasirazuba bwaryo ndetse tutibagiwe amajyaruguru noneho umujyi wa Kigali iwabo wabeza iwabo wabeza iwabo dukoryo twinshi aho bintu byose nkuko musanzwe ko mumenyereye ngende wa mungu wanyu mitwahirwa ugikorekana pesa special news refresh your mind cyo kintu ndakuvuga cyane ariko muri ya makuru yacu tugenda tubagezaho kandi y'umwimerere ngira ngo mu minsi yashize nibwo mwamaze kumenya neza ko ndimbati yatawe muri yombi aho yari akurikiranwe ibyaha bitandukanye kugeza ubu ngubu akaba ari mu maboko y'ubutabera aho ari akurikiranwe cyane cyo kuba yarasambanyije umwana utarageza imyaka y'uko ndetse akanamuhesha n'inzoga ibyo byo ntibaza kubigarukaho ariko ndimbati nk'umwe mu bantu bari baramamuye muri sinema nyarwanda muri filime zitandukanye nka seburikoko ndetse na papasava by'umwihariko yakundaga kugaragaramo cyane nizo ndagarukaho cyane Nagiye mwibaza ese ko agiye ndimbati ninde uzamusimbura ngira ngo abantu bakurikirana izi filime ni ikibazo wese yibazaga ariko ko mubona neza no kuri kamera ndi kumwe n'umwe mu bakinnyi b'inkorokoro n'umugabo ucyanwa ndimo ndamubona ahangaha shyamikote ariko icyo ntabarije kubona cya mbere cyo ndaza kumushyiraho ndaza gusaba kamera mwana zuminge neza ntabwo nigeze mbona ari umuntu umusore w'ibigango nta ndimbati ntabwo ndaza kuvuga ko cyane ndaza kutubwira cyane ngira ngo nitwe bantu kuri pesa special tubashe kuba twamukoresha bwa mbere kuva yatagera muri iyo filime asimbuye ndimbati reka tukwakire ahangaha kuri kamera za pesa special Ya murakoze cyane. Umeze neza? Umeze fresh cyane. Ya. Ni kiroso ndimo ndabona. Ni kiroso mane. Ingariko ngo batipe ngo bafite cyangwa ngo bafite ngo kiroso ngo harya abana cyane. Ahubwo se ko nge namubuze. Nge ko namubuze mu mudanye. We ntabwo urya abana? Nabo pe. Naraburaniwe. Ndaza kwenda muri comment. Ubu hari abantu ngiye gutangira bakuvuga ngo ese ngo ko yasimbuye ndimbati muri papa sava cyangwa se seburikoko ubwo nawe ntabwo twizeye neza ko ngiye kuzajya abana. Aya. Abana nabaye mbaretse ntabwo. Ntabwo aribo bankurura cyane. Ndakuvuga ngo warabarya ugeze muri papa sava na seburikoko uhita ubireka kugira ngo utazagwa mu ikosa nk'iryo usimbuye. Oya. Ntabwo. Uvuze uko nguko waba witeze ibi ibintu byiza imbere wareba ibyiza imbere ibibi nyine nkabireka ibuka bireka ya okay that's right kuri n'ingofero ya ingofero sinzi icyo dupfa ntiyari kuyikunda cyane tu
ndaza gusaba cameraman ahere ku kirenge kandi inkweto nziza cyane costume arumva ifuro iherena uyikabye abantu nambaye bisanzwe kwa ariko ntibajya avuga se ngo abatipe ngo bambare iherena rimwe ngo barabe wakunda abahungu bagenzi babo oya ntabwo mbakunda icyo cyo nyikuyo eh njenje kugikura uje kugikura ya ndaryambara ko na muhungu munda mbere ko twinjira mu kiganiro nyirizina banza tubwire amazina yawe ya murakoze nitwa tuyizere musa ya n'umusilamu n'umusilamu ndumva aribyo uri mu gifungo igifungo cyiza murakoze cyane avuga ngo akenshi ndakoze nyine nk'abantu bari mu gifungo niki uba washyize imbere muri icyo gihe kuko umuntu afunga kubera impamvu ya urakoze urebye ikintu kiri imbere ni uguhindura imico nayo ifite nakora ibyiza kurushaho yego sinakora ibyiza byinshi ariko nyine hari ibyo wigoma ugakora light bo reka tugaruke noneho mbere yuko wageze muri seburikoko bagwa ari hezi nawe muri seburikoko nitwa musa nundi witwa musa ni musa eh bo abantu bakwitega iki muri seburikoko na papasava dore ko ntago bari basanzwe bakumenyereye muri industry ya sinema mu Rwanda ya kintu banyitegaho ni ugukora neza nyine kurusha uko nasanze byari bimeze wenda ngagira indi level bishyiraho biga muri makinga tukazamura mutu ndumva aribyo nta bindi byinshi nahindura kuko imeze neza ahubwo njenjemo gukora iki nje ni ugutwika tu noje gutwika hazashya ni ugutwika mbere ko tukomeza bibona ijambo rero kuri ndimbati ijambo rimwe kuri ndimbati ikintu namuvugaho aretse tukabyihore reka tumusimbu Ubundi uramusimbuye tumusimbuke reka tumusimbuke tu gusa nyine turamukunda aho turi tuba tumutekerezaho nicyo navuga mani nta bindi byinshi nshaka kumuvuga ni umupanga bo reka tugaruke cyane cyane turaza kwibanda kuri filime ya seburikoko uyigezemo n'iki kikagutuma ukimara kugera muri ya filime ikintu cyantunguye ni ikimara mbere najyaga mbona nicaye hoho ndi kureba abaseburikoko ukuntu ku meza yawe habaga hariho imyaka ivuga ati buriya biba birimo shumi haba harimo imyaka ndetse kuko ugezemo wagezeyo urasepera gusepera gusa nyine ubwa mbere naragiye mfite isoni njye nanga kurya shumi umunsi wa kabiri kwa kundi wari ura nyine bife ukajya ubona umuntu n'umubona uri kubona umutwe cyangwa ingofero nuko narura gato ku munsi wa kabiri munsi wa kabiri muri seburikoko mbwira nk'abakinnyi nka babiri bo muri kuri seti ubu uyu ugezemo ukabona batahageze uvuga uti ewa nawe seti ni umunsi nabiryoshye umuntu wa mbere ni nepo nepo uri kina yitwa nepo n'ubundi ni umuturanyi witwa Kazungu ndumva ibyo bamuzi wa kabiri ni Liliane kimwe cy'amabuno muri make uravuze ngo ntabwo ushobora kwicara ngo utuze muri seburikoko utarabona uriya mukobwa w'amahoro wa gatatu nyine ni seburikoko gusa ntabwo nkunda kumwita seburikoko ni papa tu kubera iki mwita papa seburikoko urebye ntagashyira inyungu ziwe ntagakurikira inyungu ziwe cyane ahubwo abo bari kumwe agerageza kubafasha bakazamukana ntabwo yemera muri make ni papa ni papa musa reka tugaruke noneho muri social life musa tubona uno munsi muri seburikoko na sava muri filime ni muntu ki musa iyo mu buzima busanzwe umunsi wanjye kumugenda
ndabyuka nkabaza bomo akazi bafite n'indwara icyo nabafasha nasanga nacyo hari urubyiruko rwanjye njyamo twitwa fantastique byiza cyane fantastique imana turako nyine ni umuryango wa kabiri niwo muryango wa kabiri ndabyuka cyane cyane haba nagiye aho ngaho nkajya ahandi gutanga muri bironda naho honyine mba ndituma ukabangiye mu umugore bitabironda kwa bironda mana ati ni kwa bironda so aha rakatugire none ho sasa hari ibintu byinshi bigenda biravugwa hanze aha ngaha kubigendanye n'abantu atugaruke ntabwo ndaza gukoresha ingero zimwe na zimwe ariko tugenda tuzumva cyane muri iyo minsi nk'umusore ubarizwa mu Rwanda kurikirana n'imibereho y'abanyarwanda umunsi ku wundi nk'iyo ubonye nk'umuntu uri kuregwa kesi yo gufata umwana ku ngufu cyangwa kumukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato ni iki gisigara mu mutwe wawe iyo kintu kinsigara mu mutwe ndibaza ati se yaza kuba rumwe bya kugenda gute gusa ariko hari n'abana baduta mu dutego abana bakabatamo bakadutamo mani ugasanga nyine cyana cyakwiteguye kigamije kugutama gusa kutana bikoze akumwe nkabirya byandimba atari kubazwa nabyo nagatego mani abizi neza ko ari agatego ni agatego ufite gihamya ya watubwiye kuri kukajya hanze ko wasanga ariho uri utegererwa mu rukiko nk'umutangabuhamya mukuru aya reka tumutaruke aya reka tumutaruke mpano dusanga hari uruhande rumwe imbogamiye ugasanga abantu bari kuvuga ngo mwegwe ahandi ngo mwe reka tubyihore reka tugere kuri fantastique ngira ngo nabashije kubikurikirana cyane sinzi mu bintu bya acting harimo ubundi yitwa afa limited iyo afa ikubiyemo fantastique wibiyemo njyewe nyine kiroso mbamo nitwa kiroso cyangwa helisinki helisinki umwo mi lakasta cyangwa manihesite nyine ariko ni helisinki w'i Kigali wambwiye nakubwira amazina yawe harimo wa mbere yitwa profeseri n'indubwo n'udukuri harimo denver perezida harimo Nairobi president harimo Helsinki vice president ndashaka kureba ko ufite urupara rwa Helsinki mani rwa tembere yo bara rwanjye ari gero utembera ariko nyine ndi Helsinki uri Helsinki apfuye ndakagaye nanjye none ndakagaye bo ikintu nuko ntago ngenda nzi neza ko uba muri zira filime za papasava na seburikoko ni filime nari maze kubona ni video yari yatrendinze cyane wakuwemo imyenda n'indaya wari bihaye ho kabisa ubura amafaranga yo kwishyura nitwa dutego nakubwiraga mbwira ku we iyo uri byari ugatubona nyine wambaye boxe umukobwa yakwambaye ibintu byose yabitwaye ubibona uti nakazi katoroshye kandi gakomeye bro nuko nakubwira ma ndashaka kugira ngo utuganize kuri uriya munsi kuri byakugendekeye uriya munsi nyine bebe nabuze ibiceri byo kumupesa nayo nzi ko nyine yaje kunsura biraho kumbagamije inote ariko bebe nta mutima mubi yari abigamije yashakaga itike kandi nayo nari namuhaye namuhaye uduceri tubiri ariko bantu bose muri abo umuntu uraza kugira n'iki n'iki warageza gusa nyine nta bife hari njye nawe turi ujya gafendi urebye nyine ndacyari muri rwa ruziga nawe uracyara nawe ibibazo byo kurya umwana ukabura itike oya ntabwo ari cyane nyine ashobora kuba hari ariko ndimo ndamuteganya hari umuntu uherutse kumbaza ati profile yawe uko yahindutse ndamubwira nyine ndimo ndabijyamo urimo urabijyamo ubwo se uyihinduye ariko ugeze muri seburikoko seburikoko iguhaye umugore imaye umugore sinakubwiye ngo ni papasa uriya ni papa yamaye umugore arabura kujya mu mago
ako bo abasore muno minsi ntago mufite murare yo kwishya abana mu mago when you fucking forget mani izo izo nizakira zira nyine turimo turaje muri ari dribo ende mu mukadafu nanoza na Cassandra gago byacu ni paf ah akareka uzaza rebe wabiririmbye ahana ari nta hari nyine ari nawe tuzi nabo tukimubona yaririmbye ibinyoma mana yaririmbye ibinyoma cyangwa yari paf birarangira nawe nta bushobozi buriya nabonye wapi na paf paf yabaye ariko urubyiruko rw'ubu ngubu no gushyira amago birabivugisha na myaka ijana se bundi babivuga ari nk'abandi kujyana mu kumara ni byagatwiko birababa bavuga none barashyiraho nabona iriya jambo ndacye kamaze kubona iriya video ubwo yavuze iki shiri wanjye nyine arabizi ko ndi muri sinema I'm going to go to the cinema. Agatego akomeje kuba agatego kabaye agatego ako ngiye ndasimbuka ngiye ndasimbuka ndashaka kukubaza ikibazo kimwe kinsubize ngatekereza muri papasava hamo fufu nakubwiraga n'ubu warufite amatsiko gura nawe mbere yuko ugera kuri seti noneho ugisiga ugereho bikanga kugira amagambo abiri wamubwiye tekereza ubundi amagambo abiri namubwiye ikintu cya mbere namubwiye afite ifoni mani leta iPhone nayo ngiye tuzaba ari umfatari n'ufata imeze nk'iya ngira ngo nyine muganirize arambwira ati nyine nawe mbwiye ngira ndebe ukuntu ameze kuko yansubije n'umutima mwiza ni abana beza ni famiye ma ni famiye neza ko muna basohora mukirwa kuri seti bigenda bite nakazi u afite ukuntu we abigenza yiha iminsi agashutinga utuntu twakatubika akajya n'andi akadushutinga akatu nyine ni imvuno yiwe tu okay but that's right mama sava amasaba fuge bana we amasaba bana namuvuga iki amasaba kintu namuvugaho ndamusuhuje salute ndamusuhuje ninde muntu utinya haramurira filime umuntu nyinyi nira filime estere estere ndamutinya ndanamubaha nyine tufata nk'umuntu mukuru estere aba yifuza ubona yanagukira bimigeri bibaye ngombwa bibaye ngombwa nyine umuzanye ho rugo ni hejuru hejuru nyine uzarebe karakteri iyo bakina nyine bituma umwubaha amani basi reka tugarukire gatoya bo ntabwo tugaragara ibintu byinshi cyane n'umunsi ako nidushimisha umunsi umwe tukazakorana na Fofo na Musa kandi nuko bizakunda kuzabikora papa tukareba none nuko hazashobora kubura icyo uvuga mu kiganiro akareka ntabwo nakibura mani Fofo uzaba muza ni muze na ariko hari ukuntu yumva kuko iyo ugiye kuvuga iryo zina abana uba ubona ameze nk'urubuyi tutarafunga fiye wamuteresa tukamushyira mu mugo ari hejuru mani hejuru cyane ariko niwo mani kicika ubwo atanakumva uragira ngo nsohoke niruka reka tumwihorere mbo musi reka tugushimire ko wacyikwitabira kino kiganiro kino munsi in pesa special
nagira akunzi bayiko ndetse n'abakunzi basava seburikoko ko babitega bitega umusore uje gusimbura ndimbati nirasa Some of the I'm going to go to the house. All right, sir. Welcome.